Brava Vanessa! Vero canacera cane! Ariko uyu munsi ngira ngo turimara agahinda. Mbanze mbashimire rero nubwo duherukana kera aho duherukanira umugambi wari nk'uyu nguyu twarahuye dukora akazi turakanoza ubu twongeye kuza hano ngo dusuzume aho tuvuye n'aho tugeze ariko reka mpere ku mateka abantu bakwiye guheraho u Rwanda rwacu amateka yarwo aho tuvuye amagana n'ibihumbi ejobundi u Rwanda ntabwo rwari heza ndetse mu byavuzwe cyangwa no mu ndirimbo zimwe birabivuga ariko mu Rwanda ndetse cyangwa n'ibindi bihugu ntabwo ari ko abantu babaho uko twabayeho si ko abantu babaho cyane cyane mu myaka itari kera mirongo itandatu n'indwi u Rwanda rwabayeho nabi mbere yaho ho birumvikana twari aho isi nayo yari iri ntabwo twari kuba turenze kuri byinshi ariko kandi ejo bundi urebye imyaka mirongo itatu tumaze aho u Rwanda rwavuye rwari ruri mu myaka mirongo itatu usubiye inyuma byasobanuraga amateka mabi igihugu cyacu cyabayemo ari mu bukoroni ari nyuma y'ubukoroni imyaka mirongo itatu usubiza inyuma amaso byagaragaje byose bikubiye hamwe ubuzima bubi politiki rero y'uyu munsi ndetse uno munsi turi hano twatangiye igikorwa cyo kwiyamamaza cyo kuzatorwa kuzatora iyo bikorwa mu mitwe y'abantu mu mitima y'abantu haba harimo politiki yo gushaka guhindura u Rwanda ubuzima bwarwo rwa ubuzima bw'abarutuye kugira ngo birusheho kuba byiza bibe nk'iby'ahandi cyangwa binarenge iki gikorwa rero ntabwo ari icy'uyu munsi gusa ntabwo ari icy'ejo cyangwa icyo tariki cumi n'eshanu ni igikorwa gikubiyemo ayo mateka n'ubushake
bwo kuyahindura niyo politique niyo politique ya FPR FPR tuvuga nayo mateka nubushake bwo kuyahindura niyo politique niyo FPR niyo twebwe turi hano mwebwe nanjye nabandi FPR magambo make kandi mwarabivuze FPR nubudasa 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 muri ayo mateka navuze nubudasa mu buryo bw'ibigomba guhinduka ariko ikibazo gihari no kuvuga ngo ariko bihindurwa nande bihinduka bite bihindurwa namwe mwebwe bihindurwa namwe muri politiki nziza niko bihinduka hari ubumwe hari demokarasi hari n'iterambere demokarasi rero abantu bajya bayigiraho kutayumva kimwe cyangwa tukutayumva neza ariko twe dufite uko tuyumva dushingiraho n'ibikorwa bya buriya budasa by'ibigomba guhinduka mu buzima bwacu twese nk'abanyarwanda demokarasi ivuze guhitamo ikikubereye icyo ushaka ukagira n'ubwisanzure muri uko guhitamo ntabwo demokarasi uhitirwamo ntawe uguhitiramo ni wowe wihitiramo niko bikumvikana hano niko bikwiye kumvikana n'ahandi ndetse naho byitwa ngo birakomoka aho bikomoka ntawe ubahitiramo n'impamvu rero nabwo batafite uburenganzira bwo guhitiramo abandi kandi kwa guhitamo uko guhitamo kuva kuri bwa budasa bw'igihugu bw'abantu ndetse buturavuga ubw'u Rwanda abandi nabo bafite ibisukundi ibyo bakora ntabwo njye mbifitemo ijambo si mbifitemo n'uruhare nta nubwo mbishaka birabareba ariko hano muri uru Rwanda birakureba birandeba rero sinavuga bihagije
Ekamhere ibyo kubabera umuyobozi ndabigarukaho. Icyambere nibwira ko namwe ariko mubyumva. Kuri ibyo maze kuvuga. Ari kugira ngo hari icyiza kiruta kuba umunyarwanda. Ubwo nanone ndavuga jyewe ibindeba. Kubindeba nta kuba mwiza, nta kintu cyiza nko kuba umunyarwanda. Noneho by'akarusho rero. Nta cyiza nko kubabera umuyobozi. Impamvu mvuga ntyo nuko kubabera umuyobozi biroroha. Mufasha mwahaye inshingano yo kuba umuyobozi wanyu kuzuza inshingano nk'uko tubigenza. Ikigoranye tukagifatanya tukagikemura. Ndetse ibibagoye byinshi kandi kenshi mukabyihanganira, mukabyumva, mugaheraho twese hamwe dushakisha umuti w'ibigomba gukemuka. Rero kuba ndi hano mbasaba ngo tuzatore neza itariki 15 z'ukwezi gutaha. Urabizi muri uko gutora no gutorwa nta kazi kenshi njye mbifitemo. N'ubu niyo mpamvu mukuza hano byari ukubashimira gusa, ntabwo byari ukubasaba amajwi. N'ubundi simwe mwabinshyizemo. None se mwabinshyiramo mukabintamo? Kandi nabwo mubintayemo mufite ukundi mubigenza njye nta mpaka. Akazi kose mwanshinze mu myaka ishize nagerageje uko bishoboka ndagakora muramfasha.
ibitaragenze neza ubwo namwe mubifite mu ruhare. Nkuko mufite uruhare mu byagenze neza. Rero ntabwo mwashimirwa ibyiza gusa ngo njyewe mparirwe ibi bitaragenze neza byishyure. Byose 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 turabisangiye, sibyo? Uyu munsi rero ni ugukomeza kumvikana ko n'ibiri imbere byiza kurusha nabyo tubisangiye. Rwose ndabivuga mbashimira ku buryo bukwiriye kumvikana. Abanyarwanda, urebye ya mateka navuze aho tuvuye, umuntu akabona uko twayanyuzemo n'aho tugeze, ntabwo washidikanya kuvuga ko bwa budasa ari bwo koko. Pe, bwa budasa burahari bw'Abanyarwanda. Erega aho tuvuye ni kure. Niyo mpamvu ibibindi byose mwumva hirya no hino bisakuza. Ibyo ni wowe ubivuze, ntabwo ari njye. Ariko nanjye nzaba mpari, tuzaba turi kumwe. Naho rwose rwose tuzafatanya. Naho urebye aho tuvuye n'aha tugeze, mwe mubona hari icyo abantu bagitinya koko? Hari icyatubaho kirenze icyatubayeho? Niyo mpamvu rero niyo mpamvu abo batifuriza u Rwanda neza bashatse bacisha make. Mpereye ku izina, amazina amwe mujya mwita mu Kinyarwanda, mujya mwita abantu muzi, hari izina ryitwa, hari izina Iyamuremye, muramuzi? None se muri abo
Harimi yaturemi. Oya. Aha. Icyo ngicyo nacyo cyo. Naryo ni izina nk'iryo. Rero mu mazina y'Ikinyarwanda harimo menshi atuvugira ibintu neza. Sibomana yaturemye ni iyindi ntabwo ari bo. Ubwo rero ariko ubwo twateraniye hano twaje muri iki gikorwa turimo muri ibi bihe bitangiye uyu munsi biri imbere bijyanye n'amatora atora ku nzego zitandukanye iz'abadepite ndetse harimo noneho n'urwego rwa uyobora igihugu perezida ibyo byose tubikore tuzi ngo nitwe tubyikorera nitwe byageraho ingaruka imwe cyangwa iyindi ariko ni uburyo bwo kongera gusinya urabizi hari ubwo abantu bagera igihe ugasubiza amashi inyuma ukongera ugasinyira icyo wari warasinyiye bivuze ngo wongeye bundi bushya gushyira imbaraga mu byo wakoraga aya matora tugiye kujyamo ni igihugu n'abanyagihugu n'abanyarwanda bose bongera gusinyira kuvuga ngo uko dushaka kuyoborwa n'uku uko dushaka kubaho n'uku ariko icyo binavuze ni ukuvuga ngo tugomba gukora ibishoboka dusanzwe dukora ndetse kurushaho bitujyana mu nzira y'amajyambere tugatana n'ubukene sibyo hari uwatugejejeho ubuhamya hari uwatugejejeho ubuhamya atubwira aho yavuye atubwira aho ageze biriya ni inzira nziza rwose kandi turamushimira ko we ku giti cye yashyizemo imbaraga ze agakoresha n'ubumenyi yagiye yiyungura uko yagiye abigenza turifuza ngo buri munyarwanda wese iyo nzira abe ayirimo tuyifatanijemo ari abanyarwanda ari inzego za leta n'abo tuyobora tukabifatanyamo tukumva ko buri munyarwanda afite iyo nzira kuko agenda yiteza imbere niko n'igihugu gitera imbere nibyo tuvuga niyo majyambere tuvuga ntawe dusiga inyuma ntawe dushaka gusiga inyuma ntawe dushaka kubasigara inyuma politiki rero muduhamagarira muri FPR mu buyobozi bwayo mu buyobozi bw'igihugu niyo yo guteza buri munyarwanda imbere hatagize usigara inyuma naho muri ibyo byose naho muri ibyo byose ndandambara yaturinze twese mu byo tuvuyemo izaturinda n'imbere aho tujya ariko nibwira ko nibwira ko
Imana irinda neza abirinda nabo. Ihera kuri twe. Ikabonaho ihera idufasha. Kubaho uko dushaka. Ubwo rero icyo nsubiramo ni ukuvuga ngo dukore ibishoboka byose iby'amatora nibimara kurangira dusubire muri ya nzira yo gukora yo gukorana neza yo kubona u Rwanda nk'igihugu kimwe abagituye bamwe hanyuma iby'amajyambere rero byo biza byiruka birihuta. Ndumva nta kindi nakongera kuri ibyo kubashimira ndetse kubabwira ko nishimye cyane kongera kubana namwe. Hanyuma ari Musanze Musanze mwavuze ko isigaye iri hafi irakabakaba umujyi wa Kigali. Turifuza ko imijyi yose uturere twose tw'u Rwanda ari uko tumera twose twose turifuza ko ari iyo nzira kandi biragaragara nk'aho iyo nzira biyirimo cyangwa bizashoboka bidatinze. Urakoze cyane. Hanyuma rero nziko abenshi bamaze amasaha menshi cyane hano mwazindutse mwaje ndetse mu gicuku rwose nagira ngo mbashimire uko kwihangana ariko mbashimire n'intego dufite hamwe. Igikorwa cy'amatora cyo kiroroshye ariko ibizakurikira nyuma y'amatora bikomeze bidutere imbaraga. Sinshaka gukomeza ngo mbirize hano. Nanone ndabashimira mwese twese abenshi turi RPF ariko nagira ngo ntabwo narangiza ntashimiye hari abandi Banyarwanda bo mu yindi mitwe ya politiki mu zindi nzego batari muri FPR bagira uruhare runini cyane kudufasha gukomeza neza iyi nzira turimo yo kubaka politiki y'igihugu yo kubaka ubukungu bw'igihugu umutekano w'igihugu mbese igihugu muri rusange. Mubampera amashyi. Ndetse n'abandi bari mu yindi mitwe tudakorana kimwe n'iyo nari mvuze duhiganirwa uyu mwanya wo kuyobora nabo rwose nagira ngo mubashimire kuko nabo bubaka igihugu ntabwo
Nabwo nabo barashaka kugerageza kandi ni byiza. Nabo mujye mubafata nk'Abanyarwanda dukwiye gukorana nabo mu mucyo, mu mutekano n'ibindi. Murakoze cyane cyane cyane.